Bakristo bene data, amahoro y'Imana bane namwe, ndabakunda cyane, mbahoza ku mutima. Amazina yanjye ni Twuwabijuru Alliance. Ndi umukobwa ushima Imana, ndi umukobwa uvuga ubuhamya bwa Kristo, ndi umukobwa uvuga aho Imana yamukuwe ikagira n'aho imushira. Hari igihe tunyura mu bigeragezo byinshi, tukiganyira, tukiheba, ariko reka mbabwire, uri umukandida w'ubutsinzi, uri umukandida wo gutsinda ibigeragezo byose wanyuramo. Nje kukubwira ngo humura, hari Imana ishobora byose. Humura, hari Imana itabara, hari Imana igiza ikongera ikubura dosiye. Ibyo abana b'abantu babona byaranze, Imana ikaza ikabitangira. Ibyo abantu babona yuko mbese bashizeho akadomo, hari Imana iza igashiraho akiso, ikavuga ati birakomeje. Ni ukuri kw'Imana, ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Imana y'amahoro ishimwe. Rero nje kubabwira imirimo y'Imana, nje kubabwira ukuntu Imana igira neza, nje kukubwira ukuntu Imana itabara, nje kukubwira ukuntu Imana iza ikagukura hahandi abantu bagushize, basa nk'abakuboheye ahantu hamwe, ikakwicazanya n'ibikomangoma. Nje kukubwira ya Mana ikura ku cyavu. Haleluya! Nje kukubwira ubuntu bw'Imana, imbaraga z'Imana, ubushake bw'Imana. Haleluya! Reka nkubwire, Imana yacu ifite inzira nyinshi yanyuzamo ibyawe, yanyuramo kugira ngo ikugirire neza. Imana ifite inzira nyinshi yanyuzamo ibyawe, nubwo waba uri mu gihe kimeze gute. Hari Imana igize igahindura ibihe, hari Imana iza igahindura amateka, hari Imana igiza ikavuga ati mwana wanjye, humura, birakomeje. Nubwo abantu babona byararangiye, humura, birakomeje. Nubwo abana b'abantu bazi yuko ibyo bakoze byahawe agaciro, hari Imana iri kukubwira ngo birakomeje. Nubwo abantu bari bakuzi ahantu hamwe, bari bakuzi mu kenda kamwe, bari bakuzi ko ariwo ukunda gukodesha, bakuzi ko ariwo ukunda kugura ku kiro. Haleluya! Nje kukubwira ngo hari Imana izi igatabara. Imana yacu ishimwe. Tugiye kuganira ku magambo y'Imana, ariko reka tubanze dusenge. Mana yacu, Mana nziza, ushoboye byose, Yesu, nta kikunanira. Nushimwe yuko wongeye kuduhereza aka kanya ko kumara imbere yawe. Nuhabwe icyubahiro kandi nusingizwe, nuhabwe icyubahiro yuko uduhaye umwanya wo kongera kukuvuga amamara, kuko uri uwera. Mwami, tugiye kumva ijambo ryawe, sengeye abantu bagiye kuryumva. Wa Mwami nyagora ku ngoma, Imana, iri jambo bakibarikirizwemo, iri jambo ibyabo byapfuye ubizure. Nibumva iri jambo, uzuhindura amateka uko bisanze, naba ari kubisiga mu izina rya Yesu, kubera yuko iri jambo ni ijambo rihindura ibihe, ni ijambo rihindura amateka ku baryizeye. Mwami, turi kukurarika ngo uze kubana natwe, turi kukurarika ngo amarembo yugurure ku bw'ubwoko bwawe, turi kukurarika kugira ngo, Mwami Imana, wumve ubutumwa bwacu bunyeganyeze intebe yawe. Abarushe n'abaremerewe, ati nimuze munsange ndabaruhura. Rero abantu badukurikiye, Mwami, baje kwakaruhura, ruhura imitima yabo kuko irarushe, mu izina rya Yesu, amen. Imana yacu ni ishimwe kandi Imana yacu yabwa icyubahiro. Tugiye guhanira ku magambo y'Imana ari muri Mariko ibice 8, guhera ku murongo wa 22. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ahumura impumyi. Imana ishimwe. Ngo bagera i Betesayida, bamuzanira impumyi, baramwinginga ngo ayikoreho. Haleluya! Ayifata ukuboko, ayisohokana mu kirorero, acira amacandwe mu maso yayo, ayirambikaho ibiganza, arayibaza ati hari icyo ureba? Irararama, iramusubiza ati ndareba abantu, ariko barasa n'ibiti bigenda. Arongera ayishira ibiganza ku maso, iratambira, irashyira, isigara ireba byose neza. Nuko aramubwira ngo atahe, nturushe winjira mu kirorero. Haleluya, haleluya! Njya kukubwira ngo Imana yacu uko ibisanze ntabwo ariko ibisiga. Imana yacu uko iri busange ibyawe ntabwo ariko irabisiga. Imana y'amahoro yacu ihabwe icyubahiro kandi Imana yacu ishimwe. Nje kukubwira ngo Imana yacu uko iri bubisange ntabwo ari kubisiga. Iyi mpumyi nayo yari iri kugenda. Haleluya! Yari iri mu bantu, maze abantu bakayibwira ngo yumva yuko Yesu agiye kunyura aho ngaho. Haleluya! Iyo Yesu agiye kuza, urabanza ukabyiyumvamo. Iyo umwami agiye gutambuka, urabanza ukabyiyumvamo, ukumva hari utuntu turi kuza mu mubiri, kuko Yesu aba agiye kunyura iwawe. Haleluya! icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ngo maze iyo mpumyi ngo yumva ari urusaku rw'abantu benshi. Haleluya. Ariko kuko yari impumyi, ntabwo yarebaga ngo ninde, akumva abantu baravuga ngo: "Mwigisha we, ngo dukize." Ati: "Mwigisha we, tugirire neza." Haleluya. Mureke mbabwire, iyo umuntu ari impumyi hari ibyo atabasha kwihereza, hari imyanzuro atabasha kwifatira kuko aba ari impumyi, hari ikintu ataba yabasha kwigezaho kuko ari impumyi. Haleluya, haleluya. Rero natwe hari igihe abantu tuba impumyi mu buryo bw'umwuka, Imana ishimwe, tukagera mu gihe tudashoboye kwihereza ikintu nyamara twakagombye kucyihereza, tukaba impumyi mu mwuka. Haleluya. Twakumva ngo hari abari gusenga, natwe tukirukanka tujyayo. Twakumva ngo kwa kanaka bari gusenga, tukirukanka tujyayo. Haleluya. Tukaba impumyi y'umwuka, mbese natwe tukagendera muri kirabaye nk'uyu muntu. Haleluya. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Ngo maze ngo aba bantu ngo bumve urusaku, ngo iyo mpumyi iravuga ati: "Nanjye ngombe magere." Irahatana, irabyigana. Haleluya. Byigana ukore kuri Yesu, niho hari igisubizo cyawe. Kuri Yesu harimo byose. Byigana ukore kuri Yesu we. Haleluya, haleluya. Ngo iyi mpumyi irangije ngo ibyiyumvamo yuko igomba gukira uwo munsi, ibyiyumvamo ko hari umuntu ushaka kuyigirira neza. Haleluya, Imana ishimwe. Ngo irangije kubyiyumvamo, ngo Yesu arahanyura. Imana ishimwe. Ngo i Betesida ngo ihanyuze, ngo impumyi iramubwira ati: "Mwigisha, ndashaka gukira." Imana iri kukubaza ngo: "Urashaka gukira?" Imana ishimwe. Urashaka gukira? Haleluya. Hari igihe tumara ibibazo igihe kirekire, abantu bakatuvuga, abantu bakongorerana, abantu bakaducira imanza: "Ninde unyuze hariya? Ni kanaka. Ninde unyuze hariya? Ni kanaka." Ariko reka nkubwire, ihanganire igicuku, utegereze igitondo. Haleluya. Ntabwo ariko bizahora kuba mutegereje. Imana ishimwe. Ngo nuko maze ngo Yesu arahanyura, ngo arangije ngo aramwitegereza. Reka nkubwire, emera uhereze Data wa twese ikaze n'akaribu muri wowe, kuko ndi kubwirwa ngo Imana igiye kunyura ku marembo y'iwawe, kandi uko irabisanga ntabwo ari ko irabisiga. Imana ishimwe. Ngo maze ngo ya mpumyi iravuga ati: "Mwigisha we, ndashaka gukira." Haleluya. Yari yarangije kubyiyumvamo yuko uyu munsi uko byari bisanzwe ntabwo ariko biri buze gusigara. Imana ishimwe. Ngo nuko maze ngo Yesu aramubaza ati: "Urashaka nkugirire ne?" Imana iri kukubaza ngo urashaka ikugirire gute? Haleluya. Impumyi iratekereza, irabaza neza, irabanza irisuzuma, iravuga ati: "Se nsaba umugore mwiza?" Irangije avuga: "Se ninsaba umugore mwiza ubundi ntareba nzamumaza iki?" Imana ishimwe. Irongera iratekereza iti: "Nsaba amazu meza?" Irongera ikuruye ubwenge, isanga ntabwo ibona. Iravuga: "Se iyo nzu n'ubundi niyimereza nzayinjiramo gute? N'ubundi bazandandata." Haleluya, haleluya. Iyo mpumyi irangije irongera iratekereza, irabaza neza, iravuga: "Se nsabe etaje? Ninsaba etaje n'ubundi se ndayimaze iki nareba?" Reka nkubwire wowe, manza umenye igifite agaciro mu buzima bwawe, banza umenye icyo uri gusengera icyo ari cyo. Imana ihereye ikugirira neza, Imana ihereye igutabara. Urashaka iki? Urashaka iki ku Mana kugira ngo ikugirire neza? Iyi mpumyi nayo yararebye, ibona amafaranga meza, iravuga: "Se nsaba amafaranga, nsaba amayero, amapawundi, amakongomani, amaganda?" Irangije irareba, iravuga: "Se ko ntari impumyi, n'ubundi nzakenera abandandata kugira bambarire ya mafaranga." Imana ishimwe. Impumyi irangije iravuga ati: "Mwigisha we, nta kindi nshaka, ndashaka gukira nanjye nkareba." Haleluya. Iyi mpumyi yari imenye icyo ishaka, yari imenye icyo ishaka. Ngo Imana iramubwira ngo: "Urashaka nkugirire ne?" Iramubwira ati: "Mwigisha we, nta kindi nshaka usibye gukira." Haleluya. Nakubwiye ngo byigana ukore kuri Yesu, muri Yesu niho hari igisubizo cyawe. Haleluya, haleluya. Ngo impumyi irangije ibyiyumvamo, ibona koko ni koko ishaka. Ishaka gukira, ishaka kubireba. Yari yamajije gukurura icyizere, yari yamajije kubona yuko muri Yesu arimwo hari byose. Yarivuje bikanga, yaragiye na he biranga. Reka nkubwire, icyo cyifuzo cyawe, nubwo umaze igihe kinini ugisengera, nubwo umaze kugenda ubutayu bwinshi ugisengera, nje kukubwira ngo humura, hari Imana itabara, humura, hari Imana irengera. Niyo nashe kukubwira. Aleluya! Impumyi irangije iramubwira ati: "Mwigisha we, nta kindi nshaka, ndashaka gukira." Imana ishimwe. Ngo irango Yesu arangije wamucira mu maso. Haleluya! Iramubwira ati: "Hari icyo ureba?" Haleluya! Ngo impumyi irangije iramubwira ati: "Ndareba abantu," ngo "ariko ndabona bameze nk'ibiti." Haleluya! Hari abantu Yesu akora ku maso bagasigara bareba ibiti. Babandi baza gusenga, Imana yamubwira ati: "Ndabisohoye," agahita agenda akavuga ati: "Noneho birarangiye." Uwo ni cya gihe areba akabona abantu bameze nk'ibiti, nyamara ntabwo ari uko Imana yamubeshe, nyamara ntabwo ari uko Imana yakubeshe, ahubwo wahise uva mu byizerwa, ugenda uri kwirukanka ugira ngo birasohoye, nyamara hari hakiri indi ntuzi Imana ikeneye kugukoreraho. Haleluya, haleluya! Ngo maze ngo aramubwira ati: "Ndareba abantu, ariko bameze nk'ibiti." Imana ishimwe. Ngo Yesu arangije ngo acira hasi, ngo afata kondo agasiga ku maso. Imana ishimwe. Ngo nyuma yo kugakora ku maso, ngo arakamusiga, ngo arangije ngo aravuga ati: "Urareba?" Aravuga ati: "Ndareba neza, ndareba imirimo y'Imana, ndareba ubwami bw'Imana, ndareba." Haleluya! "Ndareba abantu bakunezererwa, ndareba abantu bagushima." Aravuga ati: "Noneho mwigisha we, ndarebye." Haleluya! Nawe ndi kukubwira ngo Imana igiye kuza kugukora ku maso. Ihangane, Imana igiye kuza kugukora ku maso. Nubwo ubutayu bwawe bubaye bwinshi cyane, ibihe bikaba byari bibaye byinshi, humura, hari ineza y'Imana igiye kuza ku buzima bwawe, hari imirimo y'Imana igiye gukorerwa iwawe, nawe ugashima. Haleluya! Ngiye kukubwira ngo humura, nubwo ubona byacitse, ariko nta byacitse imbere y'Imana. Hari Imana igiye kukugirira neza, hari Imana igiye kugutabara. Iyi mpumyi ntabwo yari ibyiteze, yari ikiri ku marembo. Rero nawe rindira. Haleluya! Rindira, guma ku marembo. Imana ishimwe! Wihava, Imana itazahanyura ikakubura, Imana itazaza ikakubura. Wowe humura, komeza urindire, hari umwami ugiye kuza kunyura ku marembo y'iwawe ikakugirira neza. Imana ishimwe! Tugiye gusenga, tugiye gusengera ibyifuzo. Uvuga ati: "Imana, ndabimenye ko nari impumyi, ndabimenye, ariko noneho ndashaka kugira ngo nkore ku maso ndebe neza." Hari abo Imana yakoze ku maso rimwe bahita birukanka, nyamara bakareba ibiti, bakareba ibisa n'ibisubizo, bakagenda bakabishakira, nyamara bitararemeka neza, bagahita bava mu buntu bw'Imana. N'iyi mpumyi rero, bwa mbere Yesu yamukoze ku maso, irangije ikazajya ireba abantu ikababonamo ibiti. Imana irongera imukora ku maso bwa kabiri. Nje kukubwira ngo Imana igukore ku maso bwa kabiri, wakire imbabazi z'Imana, wakire kugirirwa neza n'Imana. Mwami, turagushimye, tugushimye kubw'ubuntu bwawe, tugushimye imirimo y'Imana ugenda udukorera, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye uburinzi bwawe. Nuhabwe icyubahiro, nyakuhora ku ngoma, nuhabwe icyubahiro Papa. Warakoze kuturinda, warakoze kuturinda, nuhabwe icyubahiro, nushimwe Mwami. Tumaze kumva ijambo ryawe, tumenye yuko, Mwami Imana, twiciriye inzira, tumenye yuko tukiri impumyi imbere yawe. Turakwinginze kugira ngo udukore ku maso twongere turebe. Ndakwinginze ukore ku maso ababyeyi, ukore ku maso abapapa, basore n'inkumi, bakore ku maso. Yewe byiringiro bizima, uri ibyiringiro byacu kuko tugukomeyeho kandi tugufite, ntitwifuza undi murengezi. Ibyifuzo byabo bigereho. Bafite ikibazo cy'ubukode ugikemure, abafite ikibazo cy'akazi ugikemure, abari gusengera permis reka uzibahereze mu izina rya Yesu, bari gusengera akazi reka uce inzira, reka ubaremere akandi kariba, abo kariba kabo katobamye wongere ubapfukurire akariba bundi busha, bakire kugirirwa neza n'Imana. Urakoze kuri Imana ibanye natwe. Ha! Yesu. n'Imana, niyakire kurengerwa n'Imana. Ni Imana ije kububakira ingo, abazari zisenyutse n'abazari zubakiye ku manegeka. Imana ije kubatabara, Imana ije kubahoza ayo marira, Imana ije kububakira mu izina rya Yesu. Kandi Imana yo mu ijuru hari abikoreye ubukwe, hari abo Imana igiye gutambutsa ku marembo mu izina rya Yesu, kuko ni Imana yacu ishoboye byose. Imana yacu ni ishimwe. Kandi Imana yo mu ijuru hari abigiye guhereza akazi, abari kugasengera, hari abo Imana iremeye amashimwe. Hari ibyifuzo bitatu yewe uri gusengera mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru ibigezeho, Imana yo mu ijuru iragutabaye, Imana yo mu ijuru irakurengeye mu izina rya Yesu. Mwami, twari turi kugushima yuko wabanye natwe. Habwa icyubahiro yuko uri uwera mu izina rya Yesu, amen. Ndabakunda, Imana ibamere umugisha, tuzasubira, amen.